Bavandimwe tugiye kuganira turi kumwe muri iki kiganiro kuri Radio Iteme ndetse n'abazacyumva nyuma
turabashuhuje kandi tubahaye ikaze tubashimira yuko mufashe igihe cyanyu kugira ngo tubane muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Ni ukuri igihe cyose dukeneye umwuka wera kugira ngo dusobanurire turamubona. Ni isezerano Imana yaduhaye, akaba ariyo mpamvu dufatanirije hamwe kandi dukwiriye gufataniriza hamwe kugira ngo dusabe Imana itwoherereze umwuka wera kugira ngo adusobanurire ijambo rye. Ubusobanuro ubuzima bw'ijambo ry'Imana ntabwo buturuka ku bantu bize teoloji cyangwa se ku bafilozofe cyangwa se ku banyabwenge bandi b'uburyo butandukanye, ahubwo ijambo ry'Imana risobanurwa n'umwuka wera nyiraryo, kandi nta mugayo ngo abigira ishyano ryose bagashaka kwishyira hejuru no kuba ba nyirandabizi no kwerekana ko aribo bazi ibintu. Abo ngabo Imana ibacisha bugufi, ariko abafite umutima umenetse bashaka kwiga, bashaka gusobanukirwa, umwuka wera niwe usobanura ijambo rye, niwe ubagenderera, niwe utugenderera mu gihe nk'iki ngiki, mu gihe cyo kwiga ijambo ry'Imana. Umwuka wera iyo tumusabye, tukamusaba kugira ngo atugenderere adusobanurire, araza nta kabuza akadusobanurira. Muri uyu mwanya rero Imana ishimwe, dufatanirize hamwe kuyishima kandi tuyisabe kugira ngo umwuka wera aze adusobanurire ijambo ryayo. Muri uyu mwanya tugiye gufashwa, tugiye kuyoborwa n'umuvugabutumwa Paul Kanyenzi. Nkaba nawe ngira ngo mwakire kandi muragize Imana kugira ngo ibyo avuga byose bibe biturutse kuri yo. Reka dusenge. Mana yacu, urakoze cyane muri uyu mwanya, turagushimiye cyane, tugushimiye ko wongeye kuduhaye amahirwe yo guhurira muri iki kiganiro waduteguriye. Tugusabye kugira ngo udusobanurire, umwuka wawe wera tugenderere adusobanurire, kuko ntacyo dushobora gusobanukirwa icyo ari cyo cyose keretse ariwe udusobanuriye. Niyo mpamvu tumuhamagaye, n'isezerano ryawe yuko igihe cyose tuzamukenera azaza akatwigisha kandi akadusobanurira. Uyu mugaragu wawe Paul Kanyenzi ugiye kuvuga, ikintu cyose cyitwa inarijye kimuvemo, ahubwo ayoberwe n'umwuka wawe. Turakwiyegurije rero kandi uyobora abatwumva bose, tubyambaje twizera kubiduhera mu izina rya Yesu umukiza wacu. Amen. Amen. Muvandimwe Paul Kanyenzi, ndagushuhuje kandi Imana ikujye imbere, ikuyobore mu byo ugiye kutubwira. Amen, amen. Murakoze kandi ndabashuhuje. Hari abari kuri programu batuyoboye mu byuma, nawe uyoboye programu ibyerekeranye n'iyobokamana. Rwose kandi cyane nishimira kandi na programu mfite, buryo ikintu umuntu wese yakora andashyize Imana imbere aba ameze nk'umuntu wawe w'umucuruzi wacuruza kandi azi ko azahomba. Kuko Bibiliya dusoma, abantu benshi kandi biringira ko ari ijambo ry'Imana, umurongo wa mbere mu gice cya mbere haravuga ngo mbere na mbere Imana. Burya umuntu iyo agiye gukora cyose ashyize Imana imbere, ni amahirwe cyane kuri we. Rero ndabashima cyane kuko mwashyize muri porogaramu yerekeranye n'iyobokamana. Uyu mwanya rero nagira ngo tuganire ibizabaho kera, ibintu bizabaho kera. Burya
iyo umuntu atazi ibizabaho imbere ye we akita kubiriho usanga iyo hageze igihe kibi umuntu aburyo yerekera kuko umwana w'umuntu yaba yatekerezaga ibizamubaho cyangwa se ibizabaho kera yakwitwara neza yaba umuntu mwiza ariko kubera ko abantu badakunda gutekereza imbere hazaza bituma umuntu yibera mu byo ashaka akagira ngo niko bizahora kandi bihe bigenda bihindagurika nuko rero biba bimeze nk'ubuhanuzi Bibiliya ifite byinshi tubwira haba harimo n'amagambo y'ubuhanuzi amagambo kandi nanone ahishwe Imana itifuza ko abantu benshi bayamenya kugira ngo batayashwanyaguza maze noneho abantu bakajya basobanukirwa bishikirije ku Mana. Pawulo rero ni umuhanuzi mutoya ni umwe mu bahanuzi batoya yandikiye Abatesalonike igice cya 5:19 abihanangiriza ati ntimugahinyura ibihanurwa ahubwo mugerageze byose maze mugundire ibyiza kirazira guhanura guhinyura ibintu birimo guhanurwa hari imico abisheri bari bafite Yesu nawe yayibashinjije muri Matayo 23 ababwira ko ari abantu bicaga abahanuzi bagatera amabuye aba batumweho akababwira ati nashatse kubafasha nashatse ngo kugira ngo mbabundikire murananira kuko nawe yari umuhanuzi wabo uwahanuriye bigomba kubaho nyamara baramwica reka mvuge ku cyerekeranye nanone ibihugu byinshi ndetse n'icy'u Rwanda bivugwa neza yuko iyo mico yagiye iboneka yo guhinyura ibivugwa bihanurwa ndetse no kwica abahanuzi mu Rwanda kera ntabwo habagaho abahanuzi kuko iby'idini byari bitari byahagera ariko kuko Imana ikarobanura ku butoni yagiye igira abantu ikoresha bakamvuga amagambo abiritse uko amagambo adasobanuka amagambo babuze nuko babyita bavuga ati ibyo ni ibishigo bakavuga bati bavugaga byinshi bati ni isigira abashwa ni ibisigira ngoma bakavuga ibintu bizashorerana nuko cyakora bakabica kuko babaga batavuze neza iby'ubushake bwabo abari bariho icyo gihe cyangwa se n'abategetsi babaga bariho akavuga rero ibizabaho bo bakifuza ko avuga ko ingoma yabo izahoraho barabicaga rero nyamara ibyo bagiye teka bavuga cyangwa se basiga nta na kimwe kitasohoye ku butegetsi bwagiye buvugwa ko bwagiye bukurikirana nta na kimwe rwose ntabwo wari ukumvuga ngo abo ni abahanuzi ariko buryo Imana ishobora gukoresha n'umuntu utari umunyadini none se nko mu Rwanda ko hatari hari abanyadini yari gukoresha nde ngo nta babahinyura icyangombwa ni uko ibyo bagiye bavuga byagiye bitugeraho tukabibona akavuga ko ingoma zizashimburana ndetse bakabirika bakageza no ku mutegetsi uko azaba ameze nabwo gato icyavugwaga rwose n'uriya umugore witwaga Nyirabiyora avuga ati asigira ingoma nyiginya akavuga ko ngo izatemba yerekera amarangara bamubwiye bati ngaho garura ingoma kandi ni kera yabivugaga igihe cy'umwami Ndabarasa mu 77 hejuru avuga iby'ingoma nyiginya ntabwo ngiye muri politiki mbabarire burya amateka ni ikintu cyiza cyane aravuga ati ingoma nyibonye yerekeye amarangara bati garura ati oya ibonye yerekeye urukiga
kandi irategekwa n'umwami w'igikara w'igisunzu ugenda usheka ikirenge. Ibyavugaga igihe imumarendera y'ingoma ya Habyarimana havugaga ko ari uwo nguwo kuko yacumbagiraga koko. Nuko rero ku iherezo baranamwishe koko. Hari uwitwa Magayane yagiye avuga byinshi byinshi kandi akavuga no ku uko ubutegetsi buzaba bumeze. Bamutsinda muri gereza ntabwo yabayeho, yarishwe kuko bamubwiraga bati vuga ibintu byiza. Umuhanuzi rero ntabwo ahaguruka aje kuvuga ibyiza, burya ahaguruka aje kuvuga ibintu bigiye kubaho by'ibihano. Niyo mpamvu babicaga. Abisirayeli nabo rero bicaga abahanuzi kuko bababwiraga ko imibereho Imana yabifuzagaho batayikurikizaga. Yavuga rero ko Imana izabahana, bati wagomba kuvuga ko turi abantu bemewe, bakahita babica. Rero umuhanuzi mukuru nawe ahageze, Yesu wabatumaga, nawe baramwica, bababikuyeho rwose guheka isezerano igitangaza. Nuko rero ubundi kandi Abanyarwanda baravugaga, burya imigani y'Abanyarwanda mujye muyitaho cyane kuko ni uko nguko bavugaga. Filozofi yabo yari ikomeye cyane, abatoya barimo kubisunika ariko nta kintu bavugaga burya kitari cyo. None se ko nta bize bari bahari, Imana rero yabayoboraga mu bundi buryo, bakamenya ibintu biriya bita ngo za horoscope. Bakanibo bavuze ko abantu bagira icyo bapfana n'ingwe, abantu bakagira icyo bapfana n'inyamanza. None muri kino gihe cy'abanyabwenge biriya bya horoscope bajya kuvuga bati umuntu uyu n'uyu wavuzwe igihe n'iki, agira icyo ahuriraho n'intare, agira icyo ahuriraho n'ingwe, ibintu nk'ibyo. Ibyo kandi koko nina mbere hose ntabwo ibiriya yabagaho, ahubwo Imana yifuza ko abantu bigira ku byaremwe bibazengurutse. Icyo rero rwose ni ikintu cya Bibiliya. Nuko rero abantu bacu bicaga abo bantu bahanura n'ishinaga ko ari abahanuzi, ariko byitwaga kubasigira ishigabanyoro, ishigabangoma, ishigira abakuru, bakavuga mu magambo abiritse. Ibyo bisigo kandi mu Kinyarwanda ni nk'uko wavuga Zaburi. Muri igihe cya Zaburi nacyo amagambo arimo arabiditse cyane ya Dawidi, ariko yabaga avuga ibizaza, maze Imana ikamuyobora kugira ngo ye kubitahura neza, kubivuga neza ku buryo abantu babyumva, kuko kenshi haba harimo ingorane. Noneho bakaba babihanagura bagira ingorane zizababaho kandi nyamara zikaba. Nuko rero Abanyarwanda baravuze bati barafite umuco, umuntu yaza mbabarire mbere yuko bakuza, ahubwo ibyaremwe nabyo burya biravuga rwose. Ntabwo abo abantu bakwiye kubihakana, ibyaremwe biravuga, bifite uko bivuga. Nubwo umuntu atabisobanukirwa, none se indogobe ntiyavuganye na Baramu? Yavuganye nawe mu bitici kandi ni indogobe. Nyamara kandi uretse no kuvugisha Baramu, inyamaswa zifite uko zivuga. Nuko rero kera rero habagaho ibyo bita inkoca, yagira ngo iravuze bakayishakisha ngo bayitere amabuye bayice, kugira ngo ibyo ivuze bitazasohora. Ubundi kandi inkoko ubwo bishe igisiga cyo mu gasozi, ariko nanone inkoko babaga bafite mu rugo nazo zikababwira, maze bakavuga bati inkoko nibika ku mugoroba ntimukayiraze mutayiriye, kuko yabaga ikunguye. Kuko ayo masaha hari amasaha inkoko zabikaga zisobanura igihe cyo kuryama, igihe cyo kubyuka, mbese ibyaremwe nibyo byadufashaga amasaha atarabaho. Nuko rero iyo inkoko yabikaga ku mugoroba rero bararaga bayiriye. Ariko abacurabwenge nanone b'Abanyarwanda bakavuga bati ariko iyaba barayiryaga mbere itarabika, kuyirya rero yamaze kubika, ibyo yavugaga bigomba gusohora. Kwica rero umuntu uhanura kere kumwisha ahubwo atarahanura,
ariko yahanuye biba byarangiye. Ngicyo rero icyo kintu cy'iyo mico y'abantu bo ku isi bagiye banga abanyabwenge, abantu bashobora kugira inama abandi, bakifuza ko uko bashaka kuba ari byo bigomba kubaho. Ndetse benshi bayifuza kubaho kurenza uko abandi nabo babaho, bakabaryamira kugira ngo aribo babaho, abandi utabishyigikiye akaba yahajimiza ubugingo. Nuko rero Bibiliya ifite imvugo nyinshi ikagira n'ubuhanuzi. Abantu rero benshi ntibakunda kubyitaho, ahubwo bisomera amasezerano meza izatujya imbere, izaduha umugisha, tuzahinga tweze. Ariko rukibwirwa ko ibyo porogaramu y'Imana ni umugisha n'umuvumo. Umuntu agahitamo umugisha cyangwa agahitamo umuvumo biterwa n'icyo umuntu agisemo. Noneho bakifuza ko cy'umuvumo kivaho, kandi Imana ari kwivuga ngo hasigaye imigisha gusa. Oya, ni ibintu bibiri bigendana. Konsiyanse y'umuntu igomba guhitamo icyiza cyangwa se agahitamo ikibi, umuntu aracyemerewe. Ni umuntu uhitamo. Niyo mpamvu na Adamu na Eva bataremwe ariko badashobora gucumura, bagomba kuba bacumura bakaba batandukanye n'Imana, cyangwa se bakiyegurira Imana burundu bakagira ubugingo buzima. Icyo nashaka kuvuga rero nakambane some isomo riboneka mu itangiriro igice cya 49 murongo wa mbere, aho Yakobo yahamagaje abana be yari hafi gupfa. Nuko haranditse ngo Yakobo nyine yari ashaje, ateranya abana ba Yakobo ati nimuteranire abana ba Yakobo muze mbabwire ibizababaho kera, ibizababaho kera atari ubu ngubu. Maze arababwira uko bizagenda, abazava mu isezerano, abazaheka isezerano. Nuko kandi koko nuko byagenze. Rero Bibiliya ivuga ibyabayeho kera, ikavuga ibiriho mu gihe nk'iki tuba turiho natwe, ariko ikavuga n'iby'igihe kindi cya kera, kera igihe cya kera kizaza. Nagira ngo rero mvuge andi amagambo aboneka mu byahishuwe 20 umurongo wa 7 kugeza 10, aho Yohana yabonye yavugaga iby'imyaka 1000 ngo nirangira ko hazabaho intambara yiswe Gogi Magogi, bayita intambara ya Gogi na Magogi, ariko ntivangwe n'indi ntambara Bibiliya ivuga yitwa Heremagedoni. Iyo yo abantu barayivuga n'abanyamadini, ariko iyi Gogi na Magogi si kenshi ikunda gukoreshwa. Ubwo rero ni ibyahishuwe 20 murongo wa 7 kugeza 10, ko ngo Satani azakorakoranya abantu bo ku isi n'abanyabyubahiro n'abatware kugira ngo bajye kurwana intambara iheruka yo kugira ngo barase cyangwa se barwanye Yerusalemu zaba itendetse mu kirere. Ubwo Yesu azaba aje ku isi bwa gatatu azanye n'umukumbi wose ku batutse ku muzuko wa mbere. Noneho rero kuko hazazuka abantu batazutse ku muzuko wa mbere mu myaka 1000 izaba irangiye, nibyo kwitabwaho. Kuko uyu mugabane ari uwo ku muzuko wa mbere ntawamenya, tuzaba turi muri iyi mizuko umuntu yayibonekamo bitewe n'uko yitwaye. Umuzuko wa mbere rero ni uw'abantu bubaha Imana, abantu batagirira nabi abandi, batakwifuriza ibibi abandi, bakwifuriza abandi amahoro n'umugisha. Abo bantu bose bazaboneka mu muzuko wa mbere Yesu agarutse gutwara itorero. Ariko nyamara abandi bapfuye batubaha Imana bazasigara mu bituro. Hanyuma rero nyuma y'imyaka 1000 abera niho hazagaruka guhabwa iyi si, kuko n'ubundi ikiremwamuntu ntabwo cyaremwe gutura mu ijuru. Nuko bazaba bagiye mu munsi mukuru no kuruhuka imiruho n'imihati yabayeho ku isi, ariko nyuma bakazagaruka hano bagahabwa iyi si ikagirwa nshya. Hazabaho umuzuko wa kabiri rero
wabo bantu babagira nabi haravugwa n'ibyo abatware abami havugwamo ibyo abatware abategetsi bagiye bamena amaraso amaraso muvandimwe wumva neza ukurikirana iki kiganiro burya amaraso agucitse nubwo yaba ari ay'umuntu umwe ndetse biribwa ko n'umumena y'amatungo nawe afite ibyo azasobanura ibyo sibyo nshaka kujyaho cyane ariko ndashaka kuvuga ko amaraso y'umuntu agucitse nubwo wakwiyuhagiza isabune imeze ite ayo ntava ku muntu yamennye ntibibaho ntibibaho kuko Imana igomba guhora ayo maraso noneho tekereza nk'umuntu ushobora kwiyegurira kumena amaraso y'abantu 300 akamena amaraso y'abantu 500 iyo baba we uyu muntu rero burya asigara atari umuntu uya aba yarabaye Kayini Kayini burya ngo ahinduka igicamuke amenya amaraso ya murumuna we kandi bapfuye ibyo gusenga ereda maye mujye mwitonda kuko n'amadini nayo yamena amaraso iyo habayeho guhata ngo ibyo mvuze nizera nawe byizere niba wanze ndakumena urumva se umuntu wakuvuga ngo arakumena cyangwa gutera ikofe kukwica se ntiyakwica ngo kuko utemeye ibyo avuze yeye abo ni bene Kayini rero nabo nubwo bigaragaza ko ubyo gihe hari abantu b'Imana ariko ni bene Kayini kuko nabo bari bagiye gutamba igitambo umwe agaruka ari muzima undi asigara ari umurambo nuko rero izi ntibyo kwitonderwa igihe giheruka rero hazaba hariho imena amaraso bitangaje ubwo ni ubuhanuzi bw'ibizabaho kera cyangwa se bikaba byaranatangiye nawe ushobora kumfasha ukareba imena amaraso niba ritaratangira cyangwa se ryaratangiye byabayeho kuva kera abo bantu bose rero bamenye amaraso bose ntibazaboneka ku muzuko wa mbere Yesu agarutse bazasigara mu gituro kumara imyaka igihumbi nirangira rero niho aba bantu bazazuka impamvu ni ko iki kintu ari icyigisho gikomeye ni uko umuntu ashobora kwica undi mu ibanga byitwa ngo kunyereza ubu ngubu ngo bamunyereje ibyo kunyereza nabyo ni igitangaza burya kera hariho urukiko mbere y'intambara rwashakishaga abantu ngo banyereje umutungo wa leta muri Congo babyita ko bawudeparashije noneho abajura bagasigara ari ab'ibinyanya n'ibitunguru wabibonye ariko abakire abategetsi bo ngo bakaba ari abakwa ngo ni amafaranga yanyereye ariko ntabwo yayibye noneho rero uburyo bw'ubugome bwinshi bwo kwica umwicanyi ashobora kugukubita ikintu ugapfa cyangwa se akakunyereza ukanyerera mama niba ubunyereye ukitura ahantu hatazwi niba ari we uhakunyereza kujyana simbizi ariko tekereza ari uwishe uwo muntu ari n'umunyereje abo bose ntibazaboneka ku muzuko wa mbere hazaba hariho iterambere mu bibi hazaba hariho iterambere mu bugome ibibi bisimbura ibindi bibi niko umuhanuzi Yesaya yavuze avuga ko ishano rizajya risimburwa n'irindi shano ni igitangaza nuko rero haza kuvuga iby'iyi ntambara ya Gogi Magogi uzayisoma neza muri Ezekiyeli 39 mbere ku 16 uzasome rwose bibiliya yawe urebe 38 ku Ezekiyeli 4 ni igitangaza havugwa iby'uyu mwami iby'uyu mutegetsi Magogi Gogi na Magogi iki gisekuruza ni igisekuruza gikomoka kuri Nowa gikomoka kivugwa mu itangiriro igice cya 10 umurongo wa 2 ko Gogi ari mwene Yafeti ubwo rero Gogi ari mwene Yafeti kandi Yafeti akaba ari we bariya bafite uruhu rwera bakomokaho ubwo rero uyu muntu yari uwo twita umuzungu
ariko umuzungu uruhu rwera ntabwo ruvuga umuzungu umuzungu ni ukuvuga kuzungura igihugu cy'abandi nicyo bivuga zungu mu giswahili kuzungura abazungu abazungu batuzunguye ku ngoma ariko uruhu rwabo nabavuga abera ya umuntu yaseti rero niwe bariya abera bakomokaho kutamenya amateka nanone ya bibiliya ni kimwe no kumutamenya amateka y'igihugu cy'umuntu cyamubyaye ni ukuri umuntu ameze nk'ugenda agonga ibibambasi ari umukristo utazi amateka ya bibiliya abagonga ibiti n'amabuye ari umuntu utazi amateka y'igihugu cye ni ukuri rwose wayobora ukajyana aho ushaka icyo ni ikintu gikomeye cyane ngaba rero Gogi niwe mwana wa mbere wa Jafeti nuko rero aba bantu bakoze amarorerwa bamenye amaraso ku isi urabyumva mu ntambara yijya guheruka n'ubundi ngo niwe bazayobora uru rugamba ngo bashaka kurasa Yerusalemu kandi ahubwo yesu azaba agarutse gukuraho abo bose batabonetse umuzuko wa mbere nuko rero ngo hazabaho kurwana kandi ngo umuriro uzamanuka mu ijuru ubatwice bashireho bose muzabandarire cyane mu bwashyu bw'akazi bw'umunongo wa cumi mbega ukuntu iyi ntambara bavuga neza yuko mu irangira ry'imbabazi mu gitabo cy'intangira cy'intambara ikomeye mbabarire havuga ukuntu hazaba harimo bavuzemo na Napoleon ubuhanuzi bamuhanuzi kazi yaramubonye bari abategetsi bagiye bategeka ngo bashaka kugarura ibihugu bakamena amazu y'abantu mbega ukuntu muri iyi ntambara bazashaka kurwana nka kera noneho ngo bice Yesu n'itorero maze ngo bakamara iminsi bakama umuriro yego ntibazaka iteka ryose ariko hari uzaba yaramanye amanasi y'abantu benshi wenda ashe nk'amezi atatu mu muriro mbese wageze ngo si menshi ni ikintu gikomeye cyane ni intambara rero yiswe Yohana yavuze ko ari intambara y'ugogi na Magogi ariko yabayeho babayeho bari abantu b'abahangange b'abagome muri Turukiya y'ubu gihugu cya Turukiya cy'iki gihe rero ni abantu ku nyanja ngo y'uruyumbu ni ukuvuga ku nyanja y'umukara niba wabikosoraho ariko harahari harazwi niho bategekaga ariko ngo bamaze abantu bitangaje cyane Yohana mu iyerekwa rye rero udahishuwe abona iyi ntambara izaba imeze nk'iyo ya Magogi kandi Magogi baje nawe guhanwa biteye ubwoba mu ntambara yabahitanye ubwo bwoko bwa kukumbwa ni ukuri niko bizaba bimeze mu gihe giheruka umuntu uteye hazabaho iterambere mu bibi iterambere mu kugira nabi iterambere yo ikiri gisimbura n'ikindi kibi bavandimwe twiga ubuhanuzi mbere y'intambara ndetse bikatugeza kubona ibigiye kuba bikavugwa abariho barabizi kandi niko byagenze koko kandi ibyabayeho se ntibyamenye amaraso yo yaramenetse rwose nuko uburyo bwose rero umumena amaraso n'umumena amaraso ntaho aba ahurira n'imana rurema haba hari imana iyobora bene abo bantu abanyarwanda bayitaga rurema nkwaci hari imana bavugaga bati imana rurema ariko n'imana rurema nkwaci bari bayizi bakavuga ngo iremya ibirema ituma abantu basara n'ibindi mbese bakareba gutandukanya ibyiza n'ibibi bakavuga ati ibyo ni iby'imana koko yaremye ariko ibi nabyo ni nanone biragaragara ko ari iby'indi mana bakayita rurema nkwaci ntabwo bari bazi gutandukanya satani n'imana rurema nuko rero uko byari bimeze aba basizi bagiye bavuga rero ibi bintu ntakitarabaye rero ndetse nimbwa ko nyuma yaho abanyarwanda bazaba abantu beza kuko ubuhanuzi bwavugiye buvugwa bwabagezeho ariko ngiye kubona mbona nanone nta gihindutse ntawarenganya umwana w'umuntu kandi niko bimera ariko iyi ntambara ya Magogi izaba irimo abantu bihangange tubona kuri iyi si izaba irimo abakire abantu bari
hari abakungu n'abagamaye burya no ku mukungu cyane ushobora kureba ibyo bintu haba bivanye nta wamenya Yesu yagiye avuga ati hahirwa abakene mu mitima yabo burya umuhanga yaravuze ati uwawe na nubona yazamutse mu ntera hejuru ukabona abaye n'umutegetsi muhunge wigendere kuko ingaruka zizamubaho zizakugeraho nanone navuga ati niba umuntu akize jya witonda kuko utazi ikimukijije nasomye inzandiko ziboneka mu gitabo cyitwa Daniel na Shikuzetu ni igiswahili gisobanura igihe cya Daniel bamugira minisitiri ushinzwe iby'imari kuko ngo ariwe hari uriya muntu ngo uvuga ngo umwami adapfirwa ubusa ngo abantu b'Ababuloni icyo gihe bose baribaga bose keretse Daniyeli Imana ishaka rero abantu bameze nka Daniyeli bose b'inyangamugayo niko tubyita mu Kinyarwanda ariko ngo abantu bose bazaba biba yaravuze ngo ndetse n'abami ngatekereza nese umwami niyiba umuturage we ntazi ibinyanya cyane n'ibitunguru byinshi mbese niba umukire yakwiba amakene ntabwo ubona ko ubujura ashari buzaba buriho cyane noneho kandi se ibitugu bizaba biriho ni magogi uyu magogi n'amagogi magogi ngo bari abantu bari bafite ibitugu bitangaje cyane kuko igitugu iyo kiriho kimara abantu benshi ni ngombwa kuko uba ugomba kubaho nk'uko uriya gitugu nyine agushaka ashaka kubaho imari yose aba ari iye nta mari yawe ugomba gusigarana nyamara ku Mana rero igihano cyateganyijwe cya Gogi Magogi mu byahishwe Yohani yabonye maze akabibirika akavuga amagambo abibitse nk'ajya gihanuzi avuga ukuntu bazajugunywa mu muriro abona abami abategetsi ibikomangoma byabayeho ku isi ngo abona barateranye bashaka gukora urundi rugamba Satani abayoboye yiswe Gogi nawe noneho rero ngo uwo mwanya umuriro umanuka mu ijuru batwika bose aho niho umuntu azaba amaze kubona mukuru utaragiye mu ijuru Yerusalemu izegerezwa nk'isi ariko ari ikiberahure bigaragara umuntu abone se na nyina batagiye mu ijuru babuze umuntu kandi abona umuhungu uri mu ijuru umukobwa we ntawe uhari abo bazaba bateranirijwe hamwe ngo ni umushenyi wo ku nyanja ndasaba Imana rero kugira ngo buryo umuntu yaravuze ati kora ibintu byiza kuko nibyo byiza noneho ingaruka zitewe n'uko wakora ibyiza ntubihemberwe uzihagije Imana buryo umuntu yakora ibyiza mu gihe yaba akiriho ni ukwiteganyiriza kugira ngo atazaboneka muri ku gutwikwa kw'abantu babaye ibirangirire akagaragurika mu nyanja y'umuriro kandi adashobora guhwana umunsi umwe ahubwo akamara igihe ayaka nk'amakara abatuye ibirunga byo barabizi y'ikirunga cyarutse amazuku ibintu biza ari ibi iyo bimaze guhora biba ari ibintu by'amakoro niko babyita ikirunga kigeze kwica abantu ubu bagiye guhinga ihene n'ibindi ariko nyuma yaho bagiye babona nk'umuntu w'umugore waguye yubamye n'umwana hepfe bakabona n'ikoro neza neza urabyumva hazabaho rero ayo mazuka ameze gutyo azatwika abo bantu abantu biriye guriye kugira nabi abamena amaraso intwara amagambo za Satani kube kubaho umuntu abeshya kandi ndapfa ke baba we n'icyo ni gitangaje reka rero mu bantu mwe bakurikirana aya magambo twebwe rata tukiriho tujye dukora ibyiza kuko ari byo byiza tutibasiye icyaricyo cyose ikirimo icyaricyo cyose umuntu acyambura agaciro aba ari ubona agaciro kuko Satani ahita abikoresha akaba yaguteza kurimbura kandi wari umuntu ugomba gutanga ubugingo bw'abantu ukabucungura ubuntu bwa Yesu bubane natwe mu izina rya Yesu amen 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 Imana ihoraho kadusenge iri mu ijuru tugushimiye nyagasani ka kanya kaba kabonetse kugira ngo hasomwe ijambo ryawe
ube muri ryo mu mitima yacu nuka w'Imana dukore ibi dukomakome hirya no hino mu mibereho yacu ngo tukwacire maze duhinduke abantu beza bazi ko bazahinduka hari bapfuye icyo gikorwa cy'ikiri bazima tuzagira amahirwe kuzaboneka mu muzuko wa mbere maze tuzabure muri uyu muzuko muri wa kabiri wagoje magoje bihambaje baje hanwa bapaka bakwisuze icyatumye baba abantu babi twebwe tugira abantu beza ku bwa Yesu. Amen. Amen. Amen.